donakutse igiinyo nakintu kimbabaza ngo igiinyo ziba rikutse ninde wagukubisa ingumi oya nagiye kwikuza ngiye nayo nigamye nijoro agashinga ndavuga nireka ngatangize ubanze ugatangize ubwo wowe uri mu kiciro kimwe na banoresi bafite mufite inyinya dufite inyinya ako siko ko dupasava Iginyo barikuyemo barishyira he Nabararimaye no se Urarifite Oya nyene narihaye kanyamanza kugira ngo hazamere irindi se Uko nubakiraga iwacu nkabohereza amafaranga no kuri konti yanjye hageraga duke tujyaho Abenshi nabambabaje Oya se Abenshi nabambabaje mba numva mbeshya kuko ndabizi neza ko ndi mwiza si ngombwa ngo ugaruke ubimbwire bwa kabiri so ubwo rero ubwenge bwanjye ubwo nyine ndabushaka nkabubura Juno ndamutinya kuko ni nyiri icyubahiro imbere yanjye rekata yego rega unabaye umusirimu tugiye ndi icyubahiro komeza ariko kari kunkurura komeza nasugiwe nande nzenye ko mutancegeye kandi ufite Juno neze turashengira ubugore w'abandi The Choice Live Yes, twari kaze kuri The Choice Live rwo bisanzwe ni Babu Rwanda nezerewe ko mumeze neza. Nanjye meze neza nashima. Imana ariko nago natanya ntabwiye ko ushaka gutuma ibintu hanze Dubai, Qatar, muri Korea nande yagiye atandukanye wagana Go Best. Go Best ni company igufasha kugira ngo ushaka kugura imodoka, kuyigurisha n'ibindi bye bitandukanye. Abantu babashaka ama PS ya modoka yabo, itara ryaramenetse cyangwa n'ibindi gana Go Best. Wadomara kuri 0782 35 2819 hanyuma tukakuzanira ibintu byawe bitwara iminsi mike cyane. Nuvuga hagati y'iminsi 3 n'iminsi 8 tuba tukugejejeho ikintu cyose watumye kuri Instagram twitwa Go Best hanyuma rero dukora nibigende neza turi mu gisimenti ahantu ku muhanda w'amabuye benshi barahazi mu gisimenti ni mu kinamba bita bakita ngo kijwa rero hano muri kino cyamba bakita ngo iki baragusanga nazi n'ukuntu bahita none zibiye kurangira bakiriya ba okay nakireka ngiye mbyivuge ni mu gisimenti bahita muri moon eh nazi n'uko nyirango no bahita muri moon couch sibyo ariko iryo jambo utarize ntabwo washobora kurivuga biragoye biragoye kuba warivuga yego impamvu naje hano ni uko naje kureba Joyeuse Joyeuse yagize gutya aravuga ati reka ntangize agashinga sibyo agashinga ndavuga ni reka ngatangize ubanze ugatangize kwanza muri no minsi wari umeze ute amakuru y'iminsi iminsi imeze neza washyizeho dread yewe dread zi ubu ngubu uzi ko ejo aribwo naziretuje uzi yuko uzi ko zimaze amezi menshi ariko duherukana utazifite joye ugahubwo duherukana kera duherukana kera ariko zine direde zimaze igihe kunye numva ngo direde zirahenda kunye numva ngo direde zirahenda nasi ubwo waba ukundwa n'abantu bakabura kugutera inkunga kugutaho direde direde kandi urabizi zimaraho ubuzima bwose wamara ubwo ngubwo urateganya kuza zikoronka ryari nzazigumishaho sindi nyine igihe nimba umukire nimba umukire mfite ubushobozi bwo kuba nasuka ibindi bisuku nzazikura ubwo etushe drede kuzikorera etushe nangahe cyangwa nawe uzikorera ubaze ubwo nazishobora kuzikorera urabona ukuntu kubita imisatsi aje aye umva sinabaye icyuti fo ubwo umeze ne ahubwo njyewe naje nyuze hariya nkunyuraho ndikomereza ndikubaza ngo Joyeuse ari hehe ahubwo se mbwira ni iki kintu cyahindutse Joye urasa neza none se ubwiza urasa na bike pe impamo y'Imana none se ko nsigaye mfite isoni zo guseka ko aricyo kibazo mfite urashaka gukoresha reka turebe ese wakutse amenyo umwa Joye duherukana amenyo aho ngaho yuzuye donakutse iryinyo nta kintu kimbabaza ngo iryinyo ziba rikutse ninde wagukubise inkumi oya nagiye kwikuza ngiye nayo nigamye nijoro iryinyo ritangira kungira irangira rirakutwa rirakutwa ngira ngo ngiye gupfa ndangije barambwira ngo ningende njye kwikuza iryinyo byarambabaje naragiye iryinyo ryanjye bararikura ubu ngubu nsigaye nanga guseka ariko nibikunda ariko n'ubundi ubwo wowe uri mu kiciro kimwe na banoresi bafite mufite inyinya dufite inyinya ako siko ko dupasava Nazi uko nari nsanganwe inyinya imeze nk'iya Juno none ubu nkaba ngiye kugira iya papa sava biragenda gute ahubwo wa mugari dore none mu kanwa kawe ni kwa papa sava dore karabaye dore uguraza kubigenza ute ndabizi se ariko hari biboro nabonye bashyira mu menyo amapare urayazi
parei nako kibona abantu bambaye ibintu by'ibyuma mu menyo ibyuma eh ibintu by'imeze nk'imikwege cyane no bira byo byo ni imana yamfasha nka byambara sinazonja kuba no kongi ibijumba byanze n'ukuri no se bura nago yuriye ntago bijyamo bifatamo byajya bifatamo noneho twa twinyo twanye twasaga neza uziko uziko ubu ngubu nsigaye nifotoza nkabanza nkitegereza menyo yanje cyane yawe ibyinyo bari kuyemo barishyira he nabararimaye no se urarifite oya nyene narihaye kanyamanza kugira ngo hazamerire indi se kose cyane suri konse none se oya nokuri biri seri none se ubuhamize irindi ryinyo wadukizwa n'iki imana yabasega imana do nokuri irindi ryinyo rizamera kubera imana yego ubu ngubu niyo mpamvu numvise uri kuvuga ngo dgadga nokuri ryinyo ryavuyemo eh ubwo nyene sinyisho supaguru akarifatishamo cyagasaga nabi nese kuko utari borosaka oya wagira ngo urabona kuriya urabona nk'ukuni usanga imbeba yacukuye wagira ngo imbeba niyo yari cukuye gasaga nabi eh ryari yaratobotse ako ubu ngubu abantu basigaye bambwira ngo mba ngusigaye asa neza ngamenya wasa neza niyo mpamvu ubuseka eh ubu ngubu noneho najyaga ngira isoni zo guseka ariko umuntu hari umuma muherutse kumbwira ati usigaye usa neza umenyawe ni heza ryinyo ryari umwana kuba ryaravuyemo ndabishimira imana yego ariko njyewe nubwo ryavuyemo ndacyababaye uracyababaye kandi noneho abantu benshi kuri TikTok abantu bankurikirana basigaye baza bakambaza ngo iryinyo ryagiye ubabwira ko ryagiye heza ubabwira ko ryagiye ryaragiye kubera ko turi hereza kanyamanza kugira ngo rizamere ubwo sigiye kuritera hejuru wahitereye kanyamanza hejuru y'inzu wavuze ngo iki ngo kanyamanza we uzamirinda iryinyo ariko rizazaho mura ubwo simbona wajya ngo ryatangiye kuza yego nyamara ryaje yego birizishyiraho telefone maze urebe ushyireho nuza ya kamera ubwo y'imbere uzuminge kuza makari miwumve ryaje urumva ritari kuza babona ukajyo mbeshya nukajyo mbeshya nukajyo ndema mbeshya telefone yawe ntabwo iri kubona iraba nta ryinyo uri kumva muri ryatangiye kumera ntaryo akose ubwo ntaryo do n'umunwa watangiye kwinjiramo mo imbere kubera ko iryinyo ryiganze kuza ubu ndabivuga mu kanseka kandi ndababaye rwose ubu noneho mu bintu nsengera ntajye no gusengera iryinyo ngo rimere none se kwa kunyenya numva ngo umuntu yabuze impyiko ngo arashaka umuntu umuhe impyiko nawe washatse umuntu guha iryinyo ubwo umuntu wajya kuma iryinyo yaba ameze ate se nka juno ntiyari gutsibura eee iryo ryo warifata rwose none se kwa umuntu ntiba afite ibihanga ubuze ngwiki oya cyangwa mukajya muri tizanya rimwe icyumweru rifite nawe icyumweru rifite rwose umva na mba ahubwo uze kumwumbwire ndamuhamagara ndaza kumubwira muhamagare ahubwo aka kandi mumbwire reka nguhe nimero y'umuhamagara oya ubwo nayo ibyo bintu ntabwo natinyuka noneho ntabwo ibyo bintu ntabwo natinyuka kubihamagarira Juno oke muhamagara umusuhuze noneho oya kara bisanzwe oya no mba nifitiye ubwoba ntabwo namuhamagara ndi kise none se umuntu atinya umuntu we Juno ndamutinya kuko ni nyiri cyubahiro imbere yanjye rekata yego ubu njyewe ngende nk'iki imbere yawe rwawe navuga kuri icyo uvuga ngo uri icyo ntazi nyine oya uri umuntu n'ubundi uri umuntu ugiye kumera nka Juno uruhande rumwe ku ruhande rumwe impamvu naje kukureba uri kumva n'ubundi tuba dufite byinshi byo kuganira ariko wambwiye yuko wagize gutya utangiza agashinga uravuga uti reka ndeke ibyo bintu gusa bya filime cyangwa se n'ibindi bya cano n'iki gusa ariko ntangize ikintu n'umurimo w'amaboko wo gukora sibyo njyewe natunguwe cyane numvaga ari nk'ibintu nyine bitari binini ariko nabonye ari ibintu binini sibyo nyine urabona ko ari igitekerezo kinini sibyo igitekerezo cyaje gute cyo kumva yuko wafata firigo ugashyiramo ibyo kunywa ukaza hano mu kinamba so njye rero ukuntu byagenze njyewe nanibereye mu rugo nayimaze iminsi nirirwa mu rugo ndangije mpamagara sister wanjye ndamubwira ngo
na ndambe kwirirwa mu rugo ngiye gufata ikarita ngende kuri konti ndeba amafaranga agezeho kuko numvaga ko wenda na mfite nk'amafaranga menshi kugira ashobora gutangiza umushinga yabaga yaravuye hehe ayo mafaranga yajyaga kuri konti urabona kuri hano bakiraga iwacu eh nabonye amafaranga cyangwa se nagiye nko gukora ikiganiro bakamereza amafaranga cyangwa se filme naba nagiye gukina mba bakamereza amafaranga cyangwa se nk'umutera nkunga wo hanze yaneraga inkunga uko nubakiraga iwacu nkabohereza amafaranga no kuri konti yanjye hageraga duke tujyaho so ubwo rero ndavuga ni ndamuhamagara ndamubwiye ati ngiye guhaguruka ni nahara ku gisimenti nagiye naje kuyareba ndamubwiye ati ngiye gufata ikarita ngende kuri konti ngiye kureba amaje kugeraho ndebe ko nacuruza inkweto yego ndangije tsanga na amafaranga ariho ubwo wasanze hangahe nasanzeho ibihumbi ijana na 30 yego na 75 ndangije ndababara kuko numvaga ko hariho nk'ibihumbi 200 no ndababara ndababara ndarira umutwe ndawukara kuri banki ata amafaranga yanjye ndangije no nazuko ari haya n'ose wajya ngo habi hariho ayo utakize ukuri ko mandararize ndababara ndara shana gwabyumwe bitanze namubwira ni yaba ari nyinshi wenda twabiganiyeho ndaza turabiganira arambwira ati wagira gutya na gutya wakodesha hano ugashyiramo utuntu tumeze gutya na gutya kubera ko nawe yaratuwe hano n'ubundi bari batuwe bahakorera yarabimbwira gutyo ndaza mu minota itarenze itanu nahise njya kurangura utwo dufaranga namfite kuri konti nahise ngenda ndaturanguza ndarangura ndaza nshyiramo mva ndakora uwo munsi narakoze hari saa sita yego saa sita kugeza nimugoroba narakoze ndacuruza ndetse nkajya nsubira no kurangura buke bwawo nabwo ndaza ndakora buke bwawo nabwo ndaza ndakora buri gihe umunsi hari umunsi wa nimba narahuye n'iki nimba imbeba yarandi gase mu kirenge naraje umunsi wose we habe n'umuntu wa cyakwa cyaje umuntu mbaza ngo inaje nangaye nabwo gahita yigendera ndamubwira ahita yigendera uwo munsi natashye nababaye ndavuga ati ariko nyine iminsi ntago isa bukeye bwaho ndagaruka ndaza ndakora nyine ndakora ndayabona amafaranga n'ubundi ndarangura nk'ibisanzwe so rero barumbajije ukuntu igitekerezo cyaje njyewe ni sister wanjye wakimaye kuko nta n'ubwo ibi ngibi nabitekerezaga nangira gukora nyine gutyo none se iseta ni nawe wayikurangiye hano rusanzwe uhazi cyangwa niwe wakubwiye ati wagiye hari ahantu do urabona ko acuruza ibintu by'imodoka mwawe uriya ni sister wawe yes niwe ucuruza bino by'imodoka yes yego ni sister wanjye wamfashije kuva ku itangiriro kugeza aho ntabwo ari sister muvuka arabikora no ni umuntu umwe wakukundiye Kigali mu bicuti njyewe nakoraga iwabo nakoraga iwabo ndi umukozi wo mu rugo niwe wamfashije ibintu byose kuva ku itangiriro kugeza aho ndi sindagera ku musozo n'ubwo baracyamfasha ubwo zanyeza kumugurira utuntu tw'imodoka uva n'ukuri ubundi waguriraga naguriraga hano hirya ariko ubwo nyine banyaye ku kayiko ntabwo nzasubirayo kutanguriye agafanta uyu ugomba kunywa akantu aho ngaho umva kanywa akantu iteza imbere niteza imbere cyangwa usura kishyura usura nyine iteza imbere ugiye kwiteza imbere ugiye kwiteza imbere ngiye kwiteza imbere no banza wishyure oya nese hano bakiri bishyuza mbere none se kuri kumbwira ngiye kwiteza imbere reka tuguteze imbere muneze imbere nose urumva ko imibare uyizi none ko ngiye kunywa mwebwe ntabwo muri bumwe ngo muneze ngenda nywa ariko ntabwo nanywa ndi kuvuga okay ndaza kuyifata nyuma ngiye ndaza kunywa novida right novida murabona ko ibintu byasizemo rero
tugomba kugura kugira ngo uje kurangura none wari uri murambira ngo uri ya sister nuko wakoraga iwabo mu bincuti gutyo tubincuti gutyo aransupportinga ngera hongeze andaharenga hongeze none ndahanga ubwo rero ahubwo none na sister tujya turita twijana mu iduka rye kumwamamariza okay na kibazo sibyo nk'umuntu wagufashije kugira ngo nibaje baze hano mu gisimenti baze kumugurira ibintu bigiye bitandukanye ni sawa cyane hanyuma arakubwira uti hano hantu wazuka hafata ntago sobanje kugira ubwoba nk'umuntu wese ugiye gutangira avuga ati nimbigura se nibabimwe njewe ubwoba burangiye ikintu ngiye gukora nyishyiraho umutima ubwoba ni wabo ni wareka kubugira kandi ni nyina makenga ni wareka kuyagira yo kuravuga ati se ndakomeza nirirwe mu rugo nawo nafasha karimo nyine ko gukoranirirwe mu rugo napfusha watabyaye wa mugane napfu mane si ujya kuza sinabikubwiye ngo nubundi ngiye kubyihora kubikora nibwo nabyo twari kubigeraho njya kuza wambwiye ngo buri gutenya kubyihorera ngo kuburyo n'uyu munsi rwo wanyuma ngo giye gukora umunsi ni wo wanyuma nkuko nabikubwiye ako nyine napfusha uwatabyaye none se kubera icyo uyu munsi rwo wanyuma so rero ngiye nabaza insanga naba ndi mu gihombo gikomeye mbari iyo mibare twumve nanjye gufasha neza imibare icyo gihombo ni iki urabona hano i Remera inzu zirahenda kandi kuva hariya kuva iriya nuye ngera hano birangora cyane genuye mu Karambo ubwo ni hejuru y'igizagikondo hejuru za gikondo nyine birangora kuhagera kandi sinakodesha n'inzu y'inaha byangora yaba ari amafaranga menshi kandi ukodesha ikintu cyangwa se ujya kuba mu kintu cy'umuntu uzi neza ko ufite ubushobozi bwo kukishyura so rero niyo mpamvu bitakunda kandi na hano urabona ko mishyura na byajya bisaba ko aho bomba bishyura naho kandi bishyura naha ngaha nkahishyura so rero natewe imibare nsanga ni byakunda nubundi ngomba nyine gusubira mu rugo nibura se ukurikije warahombye nimba uri kuvuga ko okay ntabwo tubizi nimba uranahava wenda hari n'abantu batari bazi ko watangiye uno mushinga ku buryo ushobora kubona bakavuga bati aho kugira ngo juwa yeze areke gukora kandi wenda yatangiye buri abantu benshi bakunda umuntu utangira buri umuntu watangiye ntabwo ari kimwe n'umuntu uzakubwira ngo wamfashije nkakora ibi n'ibi nibura watangiye biba byumvikana hari umuntu ushobora kureba akavuga ati joyeuse reka mwohereze yondi 150,000 sibyo kugira ngo areke ibintu yatangiye nk'umwana w'umukobwa aho gakomerezeho wowe wumva iki gitekerezo cyawe kugira ngo ubireke cyaba nk'iki ngiye muri aka kanya ndamutse mbonye support kuko hari umuntu gusupportinga bihoraho babu akavuga ati nimba ari ukwishyura inzu nzajya nkwishyura inzu buri kwezi ubu hano uhishyura angahe ubu hano mishyura senkane se ubu hano uhishyura 50,000 ni no mu rugo ibintu byose nkoresha nyine mbiteranyije mu rugo aho navyo ni senkane ubwo urumva ko hano hepfo cyangwa se hano i Remera nje kuhaba nta nzu wabona iri munsi y'100,000 biragoye niyo wayibona yaba ari nka 80,000 n'ubundi cyane rwose kandi ayo mafaranga ntago sha wapipe ntago nyine byakunda gusa imana yaturemye nibuzi ahazaza hacu kandi na sinari nzi ko nzaba mari ubwo nyine umwanzuro gusa none se ubona wowe ugiye nimba hano abonye nk'umuntu akakwishyurira nk'amezi atatu yajya kurangira uri ku bushobozi bwo kuyishyurira kuko none ubaye uhakorera uta ibivamo bitabasha kuhishyura byaba ari ikibazo byaba ari igihombo kuruta uko wenda muri icyo gihe kubera yuko urabona na social media hari uburyo tugeraho tukabona amafaranga muri icyo gihe ngize amahirwe n'ayo mezi atatu nkabona umuntu yanyishyurira byamfasha kuko no kuri ayo nkora kuri social media najya nyazana nkayashyira nyine nkazamura ku buryo igihe cyagera nkazanaho hano se hari abakiriya umva abakiriya barahaba ariko nyine batari na benshi ku buryo ushobora kuza umunsi wose ugataha udakoze ariko umunsi wa kabiri ukaza ugakora ugataha ushima imana none se ngimba numva nk'urugero hano urabona ni mu Kinamba abakiriya bawe ni abahe ni bande abakiriya bane na bose nyine apfa kunywa novida abantu bazinywa ni abantu baba baje kogesha imodoka ariko abanamba bakunda kwinywera inaji na twist twist zira zigura sengisa ndumva ari ibyo ngibyo bakagura na siraje urabona ko nzifite yego siraje sigurisha ngayo siraje bari 500 kagasiraje nangira akamu wow
siraje nane nane yubuze yego umva nokuri urakoze kuneza agasiraje nanyura kama nubwo ngo abakiri ukunda kugira nabaza kogesha imodoka nubwo ngo igi ikinamba kitakoze nawe gukora babiri kuri nanjye gukora byo babiri kuri yego none se nta kuntu watekereza ikintu okay ushobora kwimura iseta wenda ukajya hafi yaho tuye nkuko utekereza ati nakwimukanye nkaza hafi y'akazi urabyumva gutagura no wimuye iseta ukajya hafi yaho tuye bikunze ko mbona nuko nabibabwiye firigo nagari yange nayo eh nubwo muri ya 50 wishyura arimo nayo gukodesha firigo eh nuko yikodesha eh mfite nuko eh nuhonga aho bigoranira buriya wenda firigo yiza kuba ari nk'iyawe hano hishyura nk'ayo 20 30 hari ukuntu byaba byumvikana hari ukuntu byaba byoroshye ukabona amafaranga yo kwishyura firigo no kwishyura aho iteretse ukalata ukaje kwishyura hutaha eh ukishyura numuriro ukoresha numuriro wishyurira se cyane wishyura se nkano kanishyurira umuriro ah cyane nako byoroshye nako babyoroshye nako byoroshye kabisa urabona nyina aha hantu dukora aba mva haba harenze cyane rwose nari nkubajije ngo utekereza iki kuba none no wakwimuka ubwo wowe ujya sibyo yego ujya hafi ya hotu so ngewe mbonye ubushobozi nkagura frigo yandi ibyo byose byaba byoroshye kuko niyo nahomba nabyimenyera namenya ko mfite n'igikoresho nakoreshaga byose ahubwo ndumva ikintu cyane cyane ari frigo kurusha kuko nimba wishyura 20 bya buri kwezi bya frigo amezi 6 n'umwe 80 umwaka ni 300,000 urumva nubundi byagura frigo nubundi se zino frigo nizigura nk'ibihumbi nka 250,000 Sinzi ukuntu aba biba bihagaze ariko nyine nugushaka nyine amafaranga nyine nkayigura nkakura amaboko mu mfuka nkagira gute nkakora ariko buriya wa mugani kugira ngo abajene bakura amaboko mu mfuka buriya umuntu yabigenza ate yabigenza icya mbere nuko baba bafite abajyanama beza ahubwo se nakura umuntu yajya badodera imyenda idafite imifuka bakabaraho bashyira amaboko ako wako kanu babu tu ubundi bara imipira yose bakayikura amaboko imifuka amajipo yose bakayikura imifuka n'amapantaro bakayakura imifuka amaboko wajya bayashyira he byasaba ko baca n'ibiringiti nakuvura ibyo kuryamira na matera bakadoda imisambi kuko umusambi nago akiruga wiziringa nyine ubwo nyine iyo mifuka yo ku myenda bayikuyeho matera bazice inuza ibi amakuvuro n'ibiringiti kugira ngo nyine abantu babyuke bakore bakura amaboko mu mifuka bakore yes niyo kuri leta iraza kubatekerezaho ngo bwije abantu gukora imyenda itagira imifuka kugira ngo abajene bakura amaboko mu mifuka ngo ntibazayishyiramo kandi ntayo bafite ako bajya banasesekamo mwahamwe imbere bajya basesekamo njya mbibona ntago babura aho baseseka joye watangiriye ku bintu bitarimo ibintu bisembuye wabonaga nta kiriyanteri ya hano y'abantu banywa ibintu bisembuye cyangwa nuko nta bushobozi wari ufite so ngewe rero icyo nabona nyine kineza imbere nicyo nakora kineza imbere kitanyangije cyangwa cyangiza undi mugenzi wanjye so rero ari ukuba ubwo bushobozi bwo gukora ibyo bindi ntabwo nari mfite kandi nabwo iyo mba mbufite ntabwo nari gutangirira ku kintu ntazi ngo kimeze gute kuko nagiye numva abantu bavuga ngo barahomba nyine ngo ibintu byo gucuruza nyine ibintu bisembuye ku muntu utabizi nyine arahomba buriya se nkanga mu kinamba abanamba ntibajya banywa ibyuma ku buryo ahubwo nibyo bambaza ibyuma rero ntabwo bihenda cyane birahenda icyuma ntikiba kirangura nka 500 sha 700 ntago nyeka ko cyarangura gutyo niko turangura utwuma duto duto nose ko nabuze amafaranga yo kubiranguza umuntu we hano ushyizemo nk'ibyuma kabisa ukigurira nk'ibyuma izo za nuza za fi mva iyo mbuze cyane mva numva nyine akantu ko kunywa ukunda ka orange sakaba sugese nawe uriyo se nasugiwe nandi se wamugana abigize mu ruhe ruhare eh hari uruhare nabigizemo none se ubimenye gute ko nariyo nabazaga ngamfashe mfungura tabasugi Nukuri rwose ngaka gafanta uriya sister wagira agira umugabo ngo tumurangire kameramani sasa simbizi wamubajije se
Nu, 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 Babu ari kumbaza ngo ko cameraman yagukunze ugira sheri cyangwa none se ubibwiwe n'iki ko cameraman yamukunze kandi uri munera uri munara uri ari kubimbira kandi aha mubaze umva nibyo karari babarambajije mubaze nago yaza atinya kamera karari nago ujya mu ngwino mwereka wabonerega buriya kuva kirahora hahuze abaranga Hey, Clary, urabona uriya mutipe uri kuduka kamera. Uramubona gute? Mwiza. Kuya kukunze. Mubwiretse mubwire. Eh, ndamundi. Ngwa mukundi. Ngwa mukundi. Eh, ngwa umukobwa nguzi gukora. Eh baba hota. Dore joize yemara vuga ngo bafite bahoza amaboko mu mifuka. Bayakuremo. Cyangwa bakureye imifuka. Nanjye kora ko Karalise yambaye imifuka. Kubera ko yakuye amaboko mu mifuka. Iri kwijipo siriho. Iri ariko yayikuyemo. Yakuye amaboko mu mifuka. Bwo kura amaboko mu mifuka. Yakuye amaboko mu mifuka. None se ubwo uraza kumusubiza cyangwa? Baraza kubiganira. Muraza baraza buriya baraza kubiganira. Erega kuva kera aho. Babanye kuntu mfite system mwiza. Yo neze cameraman siyo mpamvu nawe yasheze. Nzenye ko mutancegeye. Kandi ufite juno neze turashengira ubugore wabandi. Eh. Umva noneho ubu ngunge gukora ubukwe. Oya da. Ufite ubukwe? Eh mfite ubukwe. Nubwo uzataha ariko. Eh. Nyine ndi kukubaza nubwawe nande se nzamuberega rwa yatangiye kubeshya wewe wari waje imyaka yo gukora ubukwe wowe none se mu myaka ibiri iri imbere sinzaba nujuje 19 none se bashakira imyaka ingahe bashakira imyaka ingahe bash 18 si yemewe se eh mbese bari baragutindi ibyo bintu namugiye gishize bya bintu narabikubwiye ako ariko da naje gusanga Nago ndagira ubushobozi bwo gukora ubwo bumva wabasha kwita ku mugabo. Ahubwo umugabo we yabasha kunyitaho. Kabagabo ngo bajye bakubita abagore wabyihanganira. Oya. Mwashidika. Nge nago rero nago nagira imbaraga zo kurwana n'umugabo nago nagira imbaraga zo kwirwana nyine ibintu nk'ibyo ngo gutyo na gutyo. Aho kugira ngo nshake umugabo uzajya unkubita ntabyihorera. Wishakiye se uzajya ukubita wowe. Oya. Ikintu cya mbere buriya ikintu cya mbere namajije kubona n'ubwumvikane mu rugo mu gihe bwanze se wabigenza ute nk'ubura mutushatse nk'umugabo sibyo mwagira mu rugo gasanga kumvikana biranze ashaka kukubita wabigenza ute nagenda nkajya kuryama kwa Yesu mwakandi nasezeranye mu rugo nagenda nkajya gutakambira Yesu mu gihe ataragusubiza wajye uhangana akagutapa akakankubita ako bura mu buzima nanga umuntu wanyangiriza isura yanjye ubu yarangiye Icyakora uwo muntu aba ari umugome. Buriya babu urabona twebwe kugira ngo tuve mu rugo iwacu dufite imyaka ingahe 10 nuko zarinduye cyangwa se yari amakimbirane y'ababyeyi kuko iyo wabumvikana ntabwo twakabaye twaravuye mu rugo niyo mpamvu natwe tuza igihe runaka tuzakenera abagabo beza twumvikana kandi tukabasaba n'Imana ariko njyewe njya nigira kuri mama wanjye yakaba ari umuntu wasenye cyangwa yatandukanye n'umugabo we ariko n'ubu ngubu baracyashwambagurana n'ubu ngubu baracyari kumwe kubera Imana ndabasengera nka barageze uwiteka nkavuga ati Imana yanjye komeza undindira umuryango Imana ikabarinda none se buriya ubona mu bintu bisenya ingo cyangwa bituma abagabo bitwara nayo mu rugo abenshi atari kubera inzoga rero niyo mpamvu izo nzoga ntazana zicuruza Kugira ngo none ureba amafaranga wireba amafaranga nayo turayareba ariko tukareba akanyura mu nzira nziza ubu rero ncuruje inzoga wa umva nahita mbona undi mugabo sibyo wa mayoga nahita none se ni ngombwa yuko umwemera aje ntumwemereza aje none habaza naracuruje inzoga urumva none onzi curuje baba baza ari benshi none minsi bari kugira none bo bari none minsi bari kugira bari gushaka kugira gute kugushaka gutereta bari gushaka kunereta kandi
nikundira drone oya ubwo se naba namba kandi kare mu izina rya Yesu niba ndakunda kuguteneta nabaje kogesha nyina abantu hari ukuntu nyine waza kugura kama agatangira ngo joyeze ngo uri mwiza ngo umuntu ngo wahuye na Juno ngo abarenze ese buri abantu benshi bakugira kuri mwiza bakugira yuko ari hehe uri mwiza cyane kurusha ahandi abantu bakugira cyane kuri mwiza bakugira ko ari hehe uri mwiza cyane kurusha ahandi ikintu nago bajya bambwira ahantu ndi mwiza kurusha ahandi bambwira ngo nzi ubwenge kandi ubwo bwenge nkabushaka nkabura umuntu utarize Rumba ubwo bwenge nkabushakisha hose nkabubura nkavuga nise umuntu utarize ngo nanjye meka amakaye 10 nk'abandi njye ku ishuri ubwo bwenge bwava mu gihe bayahekaga we wahekaga iki njerekani kandi muraseka ibintu biba biri seriye abandi bana bakajya ku ishuri njye nkajya kuragira inka mu ishyamba ufite imyaka ingahe icyo gihe ufite imyaka ingahe 8-9 kuko naje i Kigali mfite imyaka 10 nenda kuyuzuza yego so ubwo rero ubwenge bwanjye ubwo nyine ndabushaka nkabubura niyo mpamvu mba numva ko bambeshya umuntu uzambwira ngo nkunda mfite ubwenge ni ukuri kw'Imana mba numva mbeshya mba numva mbeshya kuko ndabizi neza ko ndi mwiza si ngombwa ngo ugaruke ubimbwire bwa kabiri none se utekereza yuko abantu batize nta bwenge bagira utekereza ko abantu batize nta bwenge bagira warize oya ntabwo wize koko none ubu ngubu ko nari ngusebeje nanenze ko abantu batize nta bwenge tuba dufite oya nanjye ntabwo nize kandi use nanjye ubona ntabwo mfite mba mbona ubufite nawe rero baba babona ubufite Hey, ni umunyabwenge cyane yeah God is good none se ni abahe bantu bangahe bashobora gutekereza kuza gukora nk'ibyo wakoze bakanabishobora urumva atari ubwenge se none se ababikora bose si baba barabitekereje baba baraje kubikora batabitekerejeho ahubwo bafite ubwenge ariko hari umuntu byananiye utagira ikintu na kimwe akora ubona nayo mafaranga watangije agahita ayanywera cyangwa akayakoresha ibindi bintu agashira ariko wowe warayabitse uraza uyatangiza bintu urumva atari ubwenge se eh ariko wa mugani na nubakiye n'ababyeyi banjye ese ubwenge burenze ubwo nubuhe wow none se ubwenge utekereza ko ari aba bari kunywa ibimogi barize wenda yaravuye kwiga mu Bushinwa ariko akaza akagirirwa mu ibimogi hano i Kigali ngira ngo ahubwo ibyo bimogi banywa n'amatabi nibyo babibahereza ubundi bwenge reka da ku buryo nabo wumva n'ubu burasuza ajya kubishakirayo nawe uba wumva ubwenge nimba ubushaka ukabubura uzabikora ikibazo njye nta bushobozi nagira bwo kujya gutakaza amafaranga yanjye mu biyobyabwenge ubwo buriya uba wumva nk'urumogi rugura ngahe se nyine ibintu nk'ibyo ngibyo biyobyabwenge mba numva bihenda kuko ntabwo ikintu buri ikintu cyiza ariko shuwayo ziko nahinze ufite n'amano meza gutya kamera rekana amano ya Joyeuse sha uzi ko bajyaga bagira ngo nitanga wizi kumva ujya wambara n'udukweto dufunguye urabona ukuntu ari meza uzi ko nawe mfite inzozi zo kwambara inkweto nk'izi oya kera izi nkweto ugiye mu isoko ntizarenza 5 ariko nta kintu kinshimisha nko kuba nambaye izi nkweto kera wabonaga ari abandi bantu bazambara nkumva nyine nkumva nanjye ndashaka kuzambara kuko hari n'umuntu wigeze kuzambara njya kumutira amagambo yambwiye niyo nyibutse ndicara nkarira imana rero buriya imana ni hizi ibera imanza imana ntabwo ari nk'abantu uri kumva imana ntabwo ari nk'abantu ariko nibyo utaragera uzabigeraho mwese ubu babu ni iki nakora kugira ngo nkomeze nkora uzi ikintu wakora se Joyeuse si byo wowe ubanza utere imibare neza ubanza umenye ikintu ukeneye ushobora kuvuga uti umuntu okay hari ari kudukurikira si byo bagukunze ngiye mba numva yuko nimba umuntu agushimisha agusetsa kugira gute uba hari ikintu mugomba kandi n'ubundi amafaranga nk'uko wafata 100,000 ukagenda ukabitanga mu rusengero rwubatse pasteur afite vewiti ntabwo ari kimwe n'uko wayahereza Joyeuse umwana ugiye gutangira umushinga uri gutangira umushinga uziteza imbere utazi nko mu myaka 10 azaba ari hehe cyangwa 5 so abantu rero badukurikiye benshi baba bafite umutima mwiza birashoboka ko ushobora gukora umuntu bakavuga ati hari icyo ashaka gukora ariko ubanze umenye ndaza gushyiraho nimero zawe ku buryo n'abari buguhamagare uri ubuzi ikintu kizimushaka kuko ushobora kureba ukabwo ati hano hari makodesha 50,000 naho mba nka bikanwa 50,000 wenda kurya no kuhaba ugasanga ni 100,000 ugasanga umuntu anakwishyura n'amezi 3 n'ubundi azashira hano atabasha kongera kuhishyura
kuruta uko watekerezaga kuvuga uti reka nshaka handi wenda hafi yaho ntuye cyangwa se reka nshaka inzu nimuke ibyo nyine byaba ari byiza kurenzaho ariko cyangwa se uko navuga uti nkeneye firigo firigo nayo nasanze nyikeneye no se firigo ubwizanye iyi ngi bayikuramo babyemera gute nyine ubonye firigo yawe ahubwo naza nkahita mfatiye yabo akaba ariyo nguru Ni nabyo nta kibazo. Nabyo nta kibazo. Bataguhenze kuko bari na okazio byaba ari byiza cyane. Cyane rwose. Wigeze ubaza se ngo bayigurisha kangahe? Cyane firigo ni 2300. Itavaho ni gice nake. Niko bakubwiye. Cyane. Umuntu yabaza mu mujyi. Ukabaza ngo zigura ngo nayira cyane cyashye. Iyi ngi na namezi atatu. Na namezi atanu rama. Eh. Ubwo rero umva ikintu cyane aho wowe ukeneye umuntu abantu bagufasha. Kugira ngo nibura no firigo yishyure n'ubundi byo kuranguriramo birimo none umuntu kazongera. Igishoro nibyo byumukabishyiramo nimba babikubaza. Erega kwagura business ni gakega kejo wahe. Cyane gakega ari kunyine biragoye, biragoye cyane. Kuba wagira igitekerezo ngo gicemo ukore cyane ugere kure. Eh gusa ibintu nyine kugira ngo ugere ku bintu. Na abantu nyine bagomba kugufasha cyangwa se kubwimuhe zabo bagufasha. Rero nange nimba mubona nyine Neyi muhe mwamfasha nanjye munyi supportingire. Oya bagomba kubikora. Bagomba kubikora. None se kuririmba warabiretse gukina comedy warabiretse ubu ngubu bimeze bite? Sha rero babu ngiye ikintu nafashe n'ubundi nago nayo kugomeza kuririmba nazi ngo umusaruro w'ibyo ndirimba cyangwa w'ibyo nkora ujya hehe. So gusa nyine nimbona support nkabona ko No nkuye kongera gukora navuze ati umuntu n'undi ufite umutima wo kunsupportinga mu byo kuririmba cyangwa gukina amafilime azansupportinga kuri channel yawe. Ya ndirimbo yawe iri kuri channel? Iri kuri Slimu Jesus. Eh naga iri kuri channel yawe. Kuri channel yawe nta ndirimbo nimwe iriho. Ni wapi? Na ndirimbo nimwe iriho. Channel yanjye nyifunguye ejo bundi. So rero umuntu uzagira umutima wo kumfasha cyangwa kumanaginga kunsupportinga nk'umwana. Azan supportinge kuri channel yanjye nimba hari cyavuyemo tugabane n'ubundi. Ubwira cyahari yitwa no muri Joyeuse. Joyeuse wa Juno. Joyeuse wa Juno. Kandi ufite abantu bangahe bari kuyikurikirana. Sha. Kankurebe. Ubwo bakurikirana iki? Nta kintu bashyiraho. Kiraho nyine ibintu bisanzwe n'ubundi nasize kuri TikTok nkahita mbishyiraho. Nyine uga cyangwa nkicara ndi mu rugo mvuye ku kazi nkahita nkora akantu kakaganira kuri telefone. Yego ugakoresha telefone. Nkashyiraho. Kandebe Joyeuse wa Juno rimwe mu Kinyarwanda. Yeze wa Juno. Yego. Cyane uko nguko nyine tu. Joyeuse. Kabasugikara. Ya ndirimbo yawe kakumereye neza. Eh. Ya ndirimbo yawe wowe Juno ifite imaze kugira 1,365,000. Joyeuse mon bébé nayo ifite 1,700,000. Eh, hafi miliyoni. Yeah. Joyeuse wa Juno rimwe. Ifite abantu 1,366,000 kananye ngeho. Kan subscribe ngira. Eh, nawe nawe ngora subscribe. Gusa nyine urabona biriya bintu by'amasaha babu ariko urabona yuko inoshono yawe uramutse ukoresheje abantu bareba bareba kandi do gifite 1,500 2,300 kandi do nyifunguye ejo bundi igihe nyuma yuko dutandukanye igihe tumarana gukorana ikiganiro so rero ndamutse nyikoresheje yarebwa cyane Ntore ndi kubona ni ikiganiro uvuga ngo Juno akoze ubukwe n'undi muntu utari nge ngo wabigenze ute Na harya navuze ko nabigenza gutera ngo wabutaha n'inkoni Yo mana banditse thumbnail nabi Ubwo thumbnail ni iki Eh thumbnail ni iki Yewe Umva nibeshye banditse ayo magambo nabi kubera tanje wayanditse Ee thumbnail harya Thumbnail ni iki Eh thumbnail ni iki Nago mbyi nago mbizi. Oya ariko nawe wakurenganya. Samuneri ni iriya foto bashyiraho. Iri mu buhita igaragaza nyine ikiganiro abantu bakiremo n'ibiki. N'ibyavugiwemo. Noneho title nari amagambo babanditseho. Eh, okay. Nuko nguko nyine ba Nago mbizi. Nago bizi neza. Reka tuvuge kuri sister wawe. Sister wawe wavuze ko acuruza ibintu by'amamodoka. Uzi kubisobanura se binacuruza? Eh. Ni ibiki? Acuruza Simonize. Simonize ikora iki? Ubwo Simonize ikora iki? Me na nibiraba bashiga mu mamodoka. Matapi? Amatapi y'imodoka? Ama parufe y'imodoka? Nibyo
n'utuntu z'udusume tw'imodoka kokoza imodoka n'ama couvre vola n'ibira bintu bambika amavola n'ibindi byose byo bitandukanye n'imodoka nabyandi byo kwegamira n'amatara y'imodoka byose nyine ibintu wabihasana ni hano mu gisimenti n'ubundi muri mun Morimoni kaosh yego joye noneho reka nkwereke reka dusoze sibyo hanyuma gusa twagenda turirimba hakantu Yesu Yesu uragira ngo ndacyagira umutima wo kuririmba koko babu abantu bane yagahinda barambabaje ninde wakubabaje ariko cyakora cyo koko uyu mwaka no kuvana ko abantu babi bose mu buzima bwa ninde wakubabaje se uzi abantu reka nkubwire ukuntu ibintu byabaye byagenze bite urabona hari ukuntu nagiye ahantu nyine njya gukora ibiganiro nk'uko naza iwanyu nyine biba ngombwa ko ndi bubakorere ikiganiro kiri bujya kuri cano yabo n'ikiri bujya kuri cano yanjye bakakima nka cya broadinge nyigera mu rugo ba broadinze icyabo n'icyanjye baracya broadinge byose ibyo bintu byarambabaje gusa nyine namenye umuntu w'inshuti yanjye icyo ari cyo naramumenye ndavuga ati nuko nyine mbimubajije yanga kumfata namuhamagara akanga kumfata ndavuga ati ndakomeye wakoze ikiganiro wagomba gushyira iwawe nawe umukorera icyo agomba gushyira iwe arangije byose arabya prodinga cyane gusa nyine nshima imana ko namumenye buriya byitwa ngo ni abantu badashima yego nuko nyine umva rero unyishyure akurimo umwenda akaba ari guseka mbese abyibuha ate akurimo amafaranga abyibuha ate akurimo amafaranga zabura kubyibuha nyine aho ni sawa aho ugomba kukwishyura none se njye simba naranguye nawe nyine nikopesha aho ndangurira ninde wankopaza nakaba gaciyemo ariko nyine ariko nibyo bagomba kukwishyura kose namuhereza nibyo ni ukuri umuntu ugiye kurema imyenda ubundi ukamwishyuza akagusekera nketse nkariya amenyo yakuye urishyuruza umuntu agaseka ariko nareba kugira ngo arebe yase bakugira ngo aze yewe joye nta mafaranga mfite aho kugira ngo arebe yaseka wari urimo urambwira ko abantu bakubabaje wari umbwiye ko umuntu wakoze ikiganiro hanyuma akacyaprodinga akagutwara n'icyawe ninde muntu wundi wakubabaje yewe suninde we cyane benshi sinabarondora ni benshi ari abakubabaje se n'abakugiriye neza benshi ni abari muri uyu mwaka abenshi ni abambabaje huya se abenshi ni abambabaje kuko abambabaje bose babyiyiziho barabizi neza ko bambabaje n'abangiriye neza barabizi kandi nanjye ndabazi umva mara mbashimira ni nk'abangahe batatu washimira oke ni benshi ariko nibura batatu bakuza hafi babu uwa mbere ni umusista wanjye witwa Nadia abahe aba hanze aba mu Burayi mu bihugu byo mu Burayi ubwo buriya Burundi nabwo ni nko mu Burayi oya mu Burundi turi muri Afurika twembe ubwo nk'igihugu cy'i Burayi ni nk'ikihe nk'igihugu na kimwe cy'i Burayi nago mbizi ugerageza wabona oya we nuko ambwira ngo ari mu Burayi kandi hari umuntu tujya twigeze kuvugana ngo uba Zambia akajya ambwira ngo ni mu Burayi rero we aba mu bihugu by'abazungu ubwo ni nk'iki gihugu bitekereza ko ari nk'icy'abazungu Amerika ubwo ni Burayi ubwo ni mu Burayi n'ikihe kindi haba ibirayi byinshi Uburayi nyine habamo ibihugu byinshi haba n'ibirayi byinshi simbizi niba haba ibirayi nzi ko biba Musanze nyine kubera ko hazamo ijambo Burayi haba hagomba kuba cyangwa ibi ni imirayi sinzi ubwo igihugu utekereza ko kiba i Burayi na Amerika n'ikihe kindi na Canada aho ngaho ni sawa ikindi Ubudage aho ngaho ntushobora kurikira uwa mbere urusha imyenda Nadia uwa kabiri ni Kararisi Karadise sister wawe wa gatatu ariko muri aba bose ndi gushimira imana niyo ya mbere
Oya imana ntaga ari umuntu. Na uri muri abo bantu rero nshimira. Eh mana ishimwe. Kuko nimba taruko turi kumwe. Naga ruko turi kumwe babu. Nge njya ngo uhamagara ukanyumva. Eh kugira ngo uze hano n'ukuba wanyumvishe byiburu ukanaza. Ariko nta wundi munyamakuru ushobora kugutega amatwi. Wenda ngabe yaza nyine yumve nyine icyo ushaka kumubwira. Ariko wowe shano kurufasha abantu benshi ahubwo Imana ijye igumugisha. Imana ijye umugisha. Ariko namwe kandi ndagushimiye kwaneye inkunga. Eh kubaka. Kandi nkurimo nandi ma harya se nko se hari amabati yandi mumba kugwa amategura. Harayano. Harayano. Ndiye kwafusha amategura. Nayo nzayaguhereza. Eh uzayaga. Misaba. Ariko naribi warakoze nyine cyane kuba unabyibuka. Ndabyibuka. Ndabyibuka ngo kwibagirwa ikintu nemeye. Joye reka ngushimire urukumva hanyuma reka tuze gutegereza wenda tuze kureba kino kiganiro uko bimeze nihagira ikivamo tuzagaruka no turebe icy'Imana yakoze urukumva ariko icyo nabwira abantu nuko aho kugira ngo uhereze amafaranga ngiye njya gusenga kenshi ariko kugira ngo mfate ibihumbi ijana mbitange mu rusengero nafata senkani nkabitanga mu rusengero ibindi senkani nkabihereza umukobwa cyangwa umwana wari wese ku ruhande ushobora kwiteza imbere kubera yuko uwo pasiteri ngiye ijana yose afite Range Rover agenda mu cyangwa afite TV n'abantu bagize umutima wo kuzamfasha ngiye sinjya nza ngo ndire kuri kamera abantu barabizi ngiye amarira narayamize ariko ngiye umuntu uzansupporting uraho kugira ngo ndizwe n'ibibazo naza nkarizwa n'ibyishimo umuntu uzansupportinga mbaye mushimiye mbere y'igihe Imana iguhe umugisha Joye sawa ubwo ngubwo sibyo ngiye urama Novida sibyo wowe tuza nkwishyure sibyo umwe na Siraje Novida na Siraje ako we kamba kanyeguhereze abantu batazajya bagira ngo ndi no kubabeshya Joye wa Juno Joye wa Juno Joye wa Juno ari kubabeshya ariko ni firigo muyerekane kugira ngo agomba kwifata no kwa Karalisa byose no kwa Karalisa bose abyerekane abantu batazajya bagira ngo Joye wa Juno arabeshya Joye ngo dusengere dusoze dusengere dusoze kuko abantu bose bari kujya bambwira ngo ngomba senge Joye turi mu gihe turi mu gihe urukumva cyo gusenga turi mu gihe cyo gusenga kuko nta gapfukamunwa mwambaye se ubundi oya gusenga ntabwo turagira mu bintu byo gapfukamunwa none se nawe ngo iki ntabwo ari wowe mbwira ntabwo baravuga ngo twambare udupfukamunwa ariko nyine ubugomba kukambara ukibwira uhita ukagura rwose nimbona ubushobozi nzaturangura kabisa ngaho senga tugire ariko babu ukunda kumwira ngo nsenge buri gihe njye nanjye ndasenga buri gihe nose ubwo kansenge naribi yewe uratuje mbere cyane Okay, kansenge. Mana yacu turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ko tugihumeye ku mwuka w'abazima ndetse twebwe turi hano n'abandi bari hirya no hino ku isi turagushimiye icyubahiro n'ikibi cyawe nyagasani kandi ndagushimiye ko ndiye kuzana abantu hano nkaba nongeye kujya kuri kamera aya masaha bagiye kugenda ugendane nabo natwe udusiga amahoro twese ku isi yose uturinde nyagasani uturinde indwara zose zitandukanye mu izina rya Yesu Kristo amen amen nazi gusenga The Choice Live